Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi rero nk'uko twatangiye ikiganiro, uyu munsi tugiye kugikomeza, tukaba dukomeza rero kureba ku gikorwa cya Tree of Hope and Joy nk'uko nagiye mbivuga mu biganiro byabanjirije iki ngiki. Icyo gikorwa rero cya Tree of Hope and Joy ni igikorwa Yesu yatangiye rwagati muri twe nk'uko nabivuze. Mu kiganiro cy'ubushize naravuze nti turashima Yesu ko atakomeje kujya agenda akoresha wenda abanyamahanga ngo tuvuge tuti avugura ururimi rw'abanyamahanga gusa, ahubwo natwe yaje muri twe avugura ururimi rwacu ku buryo tumwumva kandi tukavuga mu rurimi rwacu bwite. Haleluya. Ibyo rero bituma ndushaho kunezerwa cyane kubera ko yaduhaye Roho Mutagatifu, wa wundi watumye tubasha no kumva ururimi rw'Imana mu rurimi rwacu bwite. Ndashimira rero Yesu cyane ko igihe nabonaga ko ibiriya byose akoresha ari iby'abanyamahanga yabizanye akabizana kuri twebwe, ndetse yarangiza akanabizana rwagati muri twe nanjye akangeraho. Njyewe numvaga nyine ko ari Imana y'abanyamahanga ariko yabaye Imana yacu. Igikorwa rero cya Tree of Hope and Joy birakwiriye ko abantu bagisobanukirwa, birakwiriye pe. Niyo mutakigiramo uruhare mbese gusobanukirwa ikintu no kukijyamo wenda biratandukanye, ariko at least niyo waba utakirimo ntunakipfobye cyangwa se ngo ukirwanye, cyangwa se niwumva n'abantu bakivuga wumve barimo guca umugani ku manywa, ahubwo ujye umenya ko ari igikorwa kiriho kandi cyatangiwe na Yesu ubwe akoresheje nyine abantu. Njya mbwira abavandimwe banjye nti biragoye kugira ngo uzabone Yesu aza gusanga nk'umumarayika w'amababa aguruka cyangwa se nka wa Yesu bajya bashushanya ku mafoto ye anyuranye, ahubwo Yesu buri gihe aza mu ishusho y'umuntu. Yesu aza mu buryo bwacu bw'ubuzima bwacu busanzwe, cyane cyane ko gufata kamere yacu ntago abinaniwe. Yarabikoze ko ijambo ry'Imana ritubwira ko yaje yambaye kamere nk'iyacu atagize icyo twitandukanyaho nacyo keretse icyaha. Bityo rero nawe ugomba kumenya yuko kuba Nyagasani Yesu yakwambara kamere yawe nta gitangaza kirimo, kuba yakwambara kamere yanjye nta gitangaza kirimo, kuba yakoresha wenda njyewe nta gitangaza kirimo, kuba yakoresha wowe nta gitangaza kirimo, kuba yakoresha undi uwo ari we wese nta gitangaza kirimo. Twese turi abe. Haleluya. Kandi ibyo dufite byose niwe bikomokaho. Amina. Hari indirimbo tujya dukunda kuririmba yo gutura, tuvuga ngo twese turabawe ibyiza byose bivi wawe. Ni uko rero twese turabe n'ibyiza byose biva iwe. Ngo njya tukaririmba ngo ibyo dutunze byose ni ibyawe, bivuga ngo natwe turabe n'ibyo dutunze ni ibye, ku buryo rero uko yashaka uko yashima ni uko yabidukoreshamo, kandi afite uburenganzira n'ububasha busesuye bwo kubikora uko nguko. Uyu munsi rero ngiye gukomeza kubabwira ku byerekeranye n'imishinga cyangwa se ibikorwa biri muri yo Tree of Hope and Joy. Ko icyo gikorwa cya Yesu ntabwo gihagaze ku busa, ntabwo ari igikorwa kiri mu nzu nyine aha ngaha ndi gukorera niho dukorera hano kuri ofisi, ariko ntabwo ari igikorwa kiri mu nzu ngubwo ngo ibyo birarangiye ngo birahagije. Oya, ni ukuvuga ngo dufite ofisi aho dukorera nyine ariko tukagira n'ibyo dukora. Ushize nababwiye abavandimwe abakozi dukora na bagenzi banjye, abo ngabo rero narabibabwiye mujya mubona wenda bashobora gukurikira statu zanjye, mujya mubona wenda rimwe na rimwe hari igihe postinga twakoze nk'inama, burya byose ntabwo ari ukubikora mu buryo bwo kuvuga ngo reka nerekane ko nkuraho, haba hari impamvu bwo mba nabyerekanye kuriya. Ni ukuvuga rero ngo hari abavandimwe dukorana, hari abo bavandimwe rero bahari, ni ukuvuga ngo haba hari n'ibyo dukora rero. Ibyo dukora rero dufite imishinga kugeza ubu ngubu igeze ku munani. Nkaba rero ngiye kuyibabwira uko tuyikora
naho igeze uyu munsi. Muvandimwe mwiza, ndizera yuko wenda ibyo ngibyo nawe wari ufite amasiko yo kubimenya. Rimwe na rimwe ubona dupostinga twagiye gufasha abakene, ukagira wenda ngo igikorwa ni ugufasha abakene gusa. Oya, igikorwa ni ugufasha abakene ariko mu byiciro barimo. Ubwo rero uko tugenda tubishyira mu byiciro niko guhinduka nyine umushinga ukwawo. Umushinga wa mbere rero bose navuga ko ari wo wa mbere kuko imishinga yose yavukiye rimwe. Tiro of Open Joy yatangiye mu mwaka w'ibihumbi 2019 irangira ku buryo ibihe bya COVID biriya bihe byaguma mu rugo byasanze twaratangiye. Hanyuma 2020 turakomeza kugeza mu mwaka w'ibihumbi 2023 aribwo twahawe icyemezo cyo gukora nyine mu buryo bwemewe nka ONG icyo bita personnalité juridique cyangwa se legal personality. Ubwo rero ibyo legal personality bayiguha kubera ibyo baba babona nyine de condition ziba zigomba kubahirizwa uba warubahirije. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ntabwo navuga ngo umushinga wa mbere kubera ko kuva icyo gihe muri 2019 dutangira twatangiye ibikorwa byose icyarimwe. Ubu rero ibikorwa byatangiye njyewe kubera ko igitekerezo nari ngifite nyine gikomeye muri jye kandi yaza ambwira ngo gikorwe mu buryo nk'uko kizagira n'abandi akamaro nagiye kubwira abayobozi baho ntuye. Kuko ahantu ntuye nagiriwe ubuntu, ngiye njya mvuga ko ari amahirwe, nagiriwe ubuntu ntura muri quartier ibonekamo abakene. Kuko hari ukuntu umujyi wubatse ku buryo hari amakartier udashobora kubonamo wenda nk'abantu b'abakene cyane, mbese ngo babone hafi aho ngaho. Ubwo rero njyewe ntuye muri quartier ibonekamo n'abakene n'abakire, birumvikana ni ukuvuga ngo iyo habonekamo abakene n'abakire baba barimo, ariko nkuntuye muri quartier abakene babonekamo. Ku buryo rero mu gufasha nahereye ku bantu duturanye, ko naravuze nti nta mpamvu yo kujya guhera mu makartier ya kure, kandi hari abantu duturanye mpora mbona nyine bameze nabi. Hari abaza mu rugo kwifashisha, hari abo baba bicaye aho ngaho bategereje ko bahabwa utuzi, abo bita abapagasi n'abo bita abakarane. Ahantu ntuye abo bantu barahaba. Hari ahantu rero bakunda kwicara ngo bakayita ku gasima. Aho rero ku gasima bakunda kuba bicaye iteka. Iyo mpaciye swati ngiye kwa muganga se, ngiye se ku isoko, ngiye se ku kazi, mbacaho. Iyo mfite rero nanjye wenda ikintu cyo gukora ikiraka, ndabahamagara nabo bakazi wanjye gukora. Ariko ubonanye nari abantu basa naho ba mbese basa n'abo mu cyaro kandi turi mu mujyi. Abo rero nakomeje kujya mbona uko kuntu nyine bameze, nkavuga ntese ubu ngubu nk'aba bantu abenshi ni urubyiruko nyine, nako bose ni urubyiruko, harimo wenda nk'abantu ubona ko ari abapapa ariko abenshi ni urubyiruko. Noneho nabareba nkavuga se aba bantu buriya fitire yabo ni iyihe koko? Nkabona ntayo mu by'ukuri. Ubwo rero nk'umukristo nararebye ndavuga ntese uru rubyiruko kwarekera iyo koko? Ndavuga nti nanjye mu bushobozi buciriritse mfite ngiye kugerageza gutera inkunga igihugu cyambyaye, kandi ntera inkunga kiliziya nayo yandeze kuko kamayemu narabatijwe ndi umukristo. Iyo batisimuriye ntabwo igomba kuba impfabusa. Mu bushobozi rero bukeya nari mfite nagiye mu bayobozi b'inzego z'ibanze ndagenda ndababwira nti rero mfite igitekerezo cyo gufasha. Aho ngaho ntuye niho nagiye, mfite igitekerezo cyo gufasha nubwo ubushobozi mfite atari bwinshi, ariko nanjye nk'umunyarwanda ntuva ari cyo ngiye kumarira igihugu cyanjye. Muribuka ko ubu buhamya bukurikira ubwo igihe nacuruzaga nyine ngahomba, avuga ni njyewe icyo nzongera kubona cyose nzagifashisha umukene.
naravuze ni rero ntabwo ngiye kongera kujya mu bintu by'ubucuruzi nubwo nta mafaranga nari mfite menshi ariko numvaga imbaraga mfite ngomba kuzishyira mu gukorera Yesu nuko ubwo rero nibwo natangiye nyine njya mu bayobozi b'ibanze abayobozi b'ibanze mu mudugudu nari ntuyemo n'undi duturanye ko iwacu hari umuhanda ni ukuvuga ngo hakuno y'umuhanda ni umudugudu umwe hakurya y'umuhanda ni undi mudugudu mu by'ukuri duturanye turebana ugasanga nyine ibyo bibazo turabisangiye nubwo tudahuje imidugudu ubwo rero nagiye mu mudugudu ntuyemo n'uwo duturanye ndabibabwira abayobozi b'umudugudu babimfashamo rwose baravuga bati yewe icyo gitekerezo ni cyiza kandi abakeneye rwose gufashwa ni benshi ntabwo ariko njyewe ndashaka urubyiruko cyane cyane bati rwose urubyiruko rubabaye rurahari nawe ujya ubabona bicaye hariya hepfo mbese nanjye ndababona koko ubwo twemeranyijwe umunsi wo kujya kureba urwo rubyiruko ndagenda nyine uwo munsi mpura n'urubyiruko rwinshi cyane njyewe ariko ubwo nakomezaga gutekereza ku rubyiruko natekerezaga rero urubyiruko rwinshi cyane nako natekerezaga urubyiruko cyane cyane rudafite rutari kwiga kandi rudafite n'akandi kazi ubwo rero mu guhamagara haje abantu mu rubyiruko runyuranye abakuru n'abatoya abo rero baje bitabiriye ubwo butumire nibo bampaye ibyiciro by'imishinga ngiye kubabwira iri muri Tree of Hope and Joy kandi ikora yose uyu munsi Tree of Hope and Joy ifite imishinga igeze ku 8 yose yagiye iva muri uko guhamagara abo bantu ariko kuri principe yuko ntawe ugomba kuza ngo asubizweyo kuko niba abantu baje bagana Yesu ntabwo ngiye mfite uburenganzira bwo kubabwira ngo musubireyo nibuka njya gutangira iki gikorwa Yesu naramubwiye nti se nzafasha abagatolika gusa nzafasha mbese ko njye numvaga nshaka gufasha abantu ba Yesu ariko njye nkumva nyine ko ndi umukristo gatolika numvaga nafasha abagatolika pardon Yesu arambwira ati se iryo vangura uzanye mu bana banjye ni irihe ati bose ni abanjye burya n'abandi twitangwa ni abapagani muvandimwe ibyaba bafitanye ibanga n'Imana uyu mwuka duhumeka mw'abavandimwe banjye ni ikintu gikomeye cyane umuntu wese ugifite uyu mwuka rero naho ku isi baba bamwita kahebwe mu ijuru baba bakimufiteho umugambi ubwo rero Yesu arambwira ati bose ni abanjye niba ushaka gufasha umfashirize abana bose ndavuga ngo nta kibazo nyagasani Yesu ndi uwawe n'ibyo mfite byose ni ibyawe ubwo rero njye icyo ngomba gukora ni ukuba umukozi wawe mu buryo ushaka kandi Yesu mureba ko yavuze ngo imyaka ireze ngo ariko abakozi ntibajya ngo musabe nyiri imyaka yohereze abasaruzi mu murima we natwe rero twese ubwo turi abasaruzi buri wese ku rwego rwe ariko ufite uko usarurira Imana nanjye rero mfite uko nagiye muri icyo gikorwa nyine cyo mu murimo w'Imana ubwo naragiye rero abo bagiye baza bangana hajemo abana batoya hazamo urubyiruko hazamo abamama bazajemo abantu banyuranye aba rero ngiye kubabwira imwe mu mishinga ya Tree of Hope and Joy birumvikana imishinga 8 ntabwo yose nayivugaho uyu munsi binarangire kandi mbasobanuye uko ikora niyo mpamvu turi buze kuvuga imike ishoboka ubwo indi aho bidakunda ubona aho ubutaha ubwo rero ni ukuvuga ngo umushinga wa mbere ariko ukiri mu mushinga nyine wowe ndi kuwutekerezaho ni umushinga wo kurwanya igwingira ni ukuvuga ngo guhera ku mezi umwana avutse kugera ku mwaka ko njyewe ntabwo ntangirana n'inda ahubwo njyewe nari nifuje yuko natangirana n'umuntu wamaze kugera ku isi hanyuma tugakomeza kumuherekeza kugeza ku myaka 6 turwanya icyo bita igwingira ibintu bitari igwingira rero ni byinshi kandi binyuranye ubwo uwo mushinga uko tuzawujyamo tuzajya tureba nyine ibyo bintu bitera igwingira tugerageze gufasha nyine ababyeyi b'abo bana ndashima Leta y'u Rwanda cyane kandi mbikwiye ku mutima ko icyo kintu yakibonye mbere yuko ngenda nakibona kuko Leta ni umubyeyi
ibibona ibiteganya hakiri kare ubu ngubu hari programme ya leta mu mirenge yo kurwanya igwingira ubwo rero no kuvuga ngo turi Hope and Joy icyo tuzakora ni ugufasha ni ukuzana ubufasha dushoboye tukagufasha nyine mu buryo bwa leta ariko tukagerageza natwe gutanga uruhare kuri wa mwana uri mu mutuku cyangwa se uri mu igwingira mbese hanyuma umushinga wa kabiri ni umushinga witwa humura mwana wanjye ubwo ngubwo uhera ku mwana ufite imyaka itandatu hagati y'itandatu n'irindwi nyine ubwo ni kuri irindwi kuko igwingira ni ukugeza ku myaka itandatu ubwo njye niko nari nabitekereje mu mushinga noneho guhera ku myaka irindwi kugeza ku myaka byibuze makumyabiri n'umwe uwo mwana namushyize mu ishuri hari abari muri primeri hakaba abari muri segonderi abari muri primeri rero abo twahuye ni abana bari barataye amashuri cyangwa se bigaga nabi kubera ubukene cyangwa se ibibazo binyuranye byo mu miryango ubwo rero icyo turi Hope and Joy twakoze ni ukugerageza guhagarara nyine muri wa mwanya wa mubyeyi akaba yahagararamo kugira ngo umwana yige neza ubwo tugerageza nyine kumuha ibikoresho umwana akenera kugira ngo yige hanyuma tukamuha ubwo ni ukuvuga ngo uyu mwaka ugiye gutangira tumuha ibikoresho amakayi amakaramu rojisitire ku bazikenera rame do papiye ku bazikoresha tukamuha rero n'igikapu cyo kubitwaramo ubwo mu mafaranga ya minerivari tumutangira harimo amafaranga ya iniforume hakabamo n'amafaranga yo kurya saa sita ku ishuri nkaba rero nshima cyane cyane nawe nyira aho ngaho nshima leta y'u rwanda ko yatekereje kuri uwo mwana ikamuha uburyo bwo kwirira ku ishuri kuko ubwo buryo bwo kwirira ku ishuri butangiye vuba ariko ni uburyo bwiza kuko njyewe nubwo natangiye gufasha mbere ho gatoya abana benshi bagiraga ibibazo byo kwiga kubera imibereho yo mu rugo iwabo ariko leta yarabibonye nuko nayo ishyiraho iyo porogaramu njyewe rero buri gihe niyo ndi gutanga ubuhamya bwanjye ndavuga ariko gusenga ntacyo bitwara mwa bantu mwe mureke tubikore njyewe najyaga mbona icyo kibazo abana bafite navuga se ko ntashobora kujya mu ngo zabo ngo mbagaburire yezu koko nzakora iki nkajya numva mfite susi nsenga mvuga ni mana wagize icyo ukora kuri aba bana koko ko mbona rwose ko kubona ibiryo ni ikibazo noneho umwana kugira ngo azajye kwiga atariye biragoye ngiye kumva numva ngo leta ngo yashyizeho ngo uburyo bwo kugira ngo abana bajye barya ku ishuri saa sita ndavuga na imana we shimwa yezu mbese ni ukuvuga ngo ikibazo cyanjye cyashubijwe ntawe mbibwiye ahubwo nibereye hehe ku mavi niyo mpamvu mbwira abavandimwe muhore ku mavi ariho musabira ibyo mukeneye byose kuko nyagasani imana yiteguye kubiduha abo bana rero tubohereje mu mashuri baragenda bariga ariko nubwo tubohereza mu mashuri ntabwo tubohereza ngo tuvuge ngo birarangiye tugerageza no gukurikira kumenya umwana muri famiye abayeho ate ese igitera uwo mwana kwiga nabi ni igiki kuko abenshi twagiye tubasanga muri za situwasiyo mbi cyane ubwo rero tugasanga nyine umwana wenda muri famiye babanye nabi papa na mama baratandukanye hari abo dusanga ababyeyi barabataye mbese ni uruvangavange rw'ibibazo ariko umuntu akagerageza kubibamo nyine nk'umukristo cyane cyane ko yezu yampaye n'umurimo w'ububyeyi ibyinshi mbikora nk'umubyeyi mu bana wenda ntabyaye ku buryo bw'umubiri ariko kuri roho burya tugomba kubyarira yezu ndagerageza rero uko nshoboye abo bana nabohereje bamwe muri primeri abaho bagomba kujya kwiga nyine kuko hari abari baracikishirije abari barataye amashuri kandi bagomba kwiga nabo ubwo muri uko guhuza ba bantu muri rusange twagiye tubashyira mu byiciro dukurikije imyaka yabo abo ngabo basubizwa mu mashuri ya segonderi ni ukuvuga ngo turi Hope and Joy ifite abana bageze muri makumyabiri yishyurira segonderi tukajya n'abana bageze muri mirongo itandatu na bangahe na batanu twishyurira primeri mbese muri make turi Hope and Joy muri rusange irarihira abana bageze kuri mirongo inani na batanu ngo ariko ikanafasha nyine n'imiryango yabo ubwo rero muri kwa gufasha imiryango yabo
mu minsi ishize kuko buri gihembwe buri kiruhuko bajya baza hano kuri Endikota nikubwo nahita dukorera bakaza guhabwa amasomo ajyanye n'imyifatire yo mu biruhuko. Iyo baje rero kuko abenshi nyine nagiye mbatoragura mu muhanda, iyo baje uvuga ngo bafite umukozi ubashinzwe, iyo baje rero tuba twabateguriye amasomo ajyanye n'imyifatire ikwiriye umunyarwanda kandi umwana w'umunyarwanda. Hanyuma iyo baje turanabagaburira kuko tuba tuzi ko ibyo bibazo by'ibyo kurya baba babifite. Mu minsi ishize rero ubwo bari baje narabaganirije ndababaza mese muri mwebwe ninde muntu ufite ikibazo yumva kimukomereye rwose uburyo yumva mbese no kubaho birutwa no gupfa. Mbona hahagurutse abana benshi ndetse hasigara hicara nk'abana nka batanu. Ndongera nsubiramo ubwo navuze nibwo byose nta kibazo bacyumvise neza. Ndongera nsubiramo nabajije ngo ninde muri mwe ufite ibibazo yumva bimukomereye by'ubuzima ku buryo mbese wavuga uti aho kugira ngo nkomeze kubaho ubuzima birutwa n'uko napfa. Ubwo njye nibwiraga ko abari bahagurutse bari bwicare, none abari bahagurutse barakomeza barahagarara, ahubwo abandi bari basigaye bicaye mbona hatangiye hahagurukamo abandi nka babiri. Haga nese ibi ni ibicya aba bana mu buzima bw'abana bumeze gutya biba biterwa n'iki? Ubwo rero natangiye none kwakira umwe ku giti kimwe ku giti cye. Naje gusanga rero abana muri rusange bahuriza ku kibazo cy'imibereho y'iwabo n'ikibazo cy'inzara. Ubwo byabaye ngombwa ko mpamagara ababyeyi babo ngabo bari bahagurutse. Ba babyeyi rero tugenda tuganira nsanga muri ba bana harimo ababyeyi nyine basa naho babataye, nsanga hari n'abana nyine bafite ibibazo bikomeye. Muri make nafashije ababyeyi babo bana kugira ngo abana bongere kumva bagize ubuzima bwiza. Rero ndagira ngo mvuge bavandimwe, gufasha umwana ntabwo ari ugufasha umwana gusa, ahubwo ni ugufasha n'umuryango nyarwanda kuko abenshi bagenda bagira ingaruka z'ibibazo biri mu miryango. Ubwo rero uwo ni umushinga wa mbere witwa Humura Mwana Wanjye. Tubakabakira nyine muri buri vakanse, tukabashakira nyine imikino inyuranye, mbese dukora ku buryo bahora bishimye ku buryo nta mwana ujya asiba muri vakanse niyo yasibye, ubona ko byamubabaje cyane. Kandi ngashima Imana cyane ko ababyeyi baba benshi baza babaherekeje, mbese ukabona ko mu by'ukuri kandi cyane abamama nibo njya mbona, ukabona ko mu by'ukuri bitaye ku burere bw'abana. Abo muri segonderi nabo bikaba uko nguko, ubwo icyo kikaba ari icyiciro cya Humura Mwana Wanjye. Ubwo ni umushinga wa kabiri. Umushinga wa gatatu ari nawo ngiye gusorezaho uyu munsi ni umushinga witwa Tugire Uruhare mu Iterambere Ryacu. Uwo mushinga ukaba urimo rwa rubyiruko nk'uko nabivuze tugitangira. Rwa rubyiruko rero ruri muri uwo mushinga, nkabafasha kubona wenda amahugurwa ndetse tugakora n'ingendo shuri ku bantu bakora ibintu by'imishinga y'urubyiruko kugira ngo barebe niba iyo mishinga bayikora babe bayihitamo. Mbese muri make urwo rubyiruko nkarufasha gutyo. Birumvikana ntabwo byoroshye kuko cyane cyane ikintu nabonye ni ugukora ku myumvire y'abantu. Imyumvire ni ikintu gikomeye cyane kiri no gutuma abantu benshi mbona ko bagenda baba staff mu byo bakora byose. Imyumvire urubyiruko rero nagerageje guhindura imyumvire yarwo dukoresheje nyine amahugurwa anyuranye, amanama, iki byose byose. Yewe dufite hano muri Travel Up and Joy dufite na serivisi ya counseling. Iyo counseling rero urwo rubyiruko turwohereza muri counseling, abana bakajya muri counseling mbese kugira ngo twumve icyo umuntu yafasha uwo muntu. Urubyiruko rero twatangiye ari abantu bagera muri 57. Nyuma ya COVID bagenda bagabanuka hagaruka 20. Uko tugenda dukora amahugurwa mbereka icyo bakwiriye kuba cyo, ukabona bo icyo bashaka ni amafaranga, ni mudaha amafaranga tujye kureba uko twigenza. Ubwo rero amafaranga atatangwa ukabona urubyiruko ruragenda ruvamo ku buryo harangije urubyiruko mu cyiciro cya mbere kirangije harangije abantu batarenze 5. Ubwo urubyiruko dufite ariko kamem nabo bavuyemo bagiye basigara mu mayira
akenshi bagenda bashima Trio of Hope ndije bavuga bati nuko nyine ubuzima bukomeza kwanga ariko ntako baba batatugize kandi koko muri gahunda mfite ntabwo mfite gahunda yo kuvuga ngo ndaterura amafaranga muhereze kuko wa muntu agomba kugira uruhare mu iterambere rye kugira uruhare mu iterambere rye rero nuko baza guhindura mindset ye rero ikintu gikomeye cyane batugira uruhare mu iterambere ryacu abo twabashije gusozanya nabo icyiciro barishimye cyane nibiba ngombwa muzambwira rwose nabaza n'abagatanga ubwo buhamya bwabo n'abandi abagenerwa bikorwa batyo open joy bose barishimye kandi barashima Imana namwe rero uyu munsi bavandimwe mwanteze amatwi muri iki kiganiro ndagira ngo mbashimire ndashimira cyane cyane abantu badutera inkunga kugira ngo ibyo ngibyo bibashe gukorwa ni ukuri Imana yo mu ijuru ikomeze kubaha umugisha ku isi bigaragara ko tugowe ariko ni ukuri tuzahembwa ntabwo turuhira ubusa haleluya umwami wacu arahari kandi arumva ni ukuri ibyo dukora byose twigomwa tuzabihemberwa ndifuza rero ko uwo ari we wese wigomwa icyo kurya icyo kwambara se icyo ari cyo cyose kwari n'imyambaro dufite ndumva narabivuze imyambaro dufite duha abantu bakennye bambaye ubusa ibyo byose rero ko uba wigomwe icyo ngicyo wagombaga kwambara ukigomwa icyo wari kurya ukigomwa kimwe cy'icumi cy'umushahara wawe ukakizana muri Trio of Hope joy kugira ngo gikore umurimo wa Yesu ibyo byose uzasanga ari ahantu bigutegereje uzasanga ari ahantu byanditse kuko tutaruhira ubusa haleluya nanjye rero nkomeza kumva mfite imbaraga zo gukorera Yesu kuko nawe atigeze angaragariza ko ari kure yanjye iyo aza kuba kure yanjye nari gucika intege ibyo byose rero sinavuga ngo ninjye ubikora mwana umukozi navuga ubikora ahubwo ni Yesu ubikora ku giti cye Imana iduhane umugisha abavandimwe izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amena.